Nakira kubona ikipe ya APR munganyije ibitego kuri bibiri n'umukino wabonye ufite ishusho imeze gute mama mana ya ni umukino mbabaje ko ni match nasaga nk'uyoboye nari mfite ibitego bibiri mu minota 15 n'umukino nabonaga ko mfite amahirwe yuko ndi buze gucyura amanota 3 kandi ni umukino nari nateguye ko kunshaka amanota 3 ariko twese turakoranya gasana kaduha uri imana yahisemo kunyura rimwe nabo bagacyura rimwe no gutegura indi match tukagenda tugakosora amakosa abakinnyi bakoze kugira ngo turebe indi match ya Marine dufite ko yagira nakicyo dukora niki warabwiye abakinnyi bawe ko mu minota ya mbere mwatangiye mu bitego bibiri hakirikare ndetse no kuza kugira ikibazo cya Peter nago byakomye mu nkokora abakinnyi seriously nabasabye ku minota 15 ari ushobora kubona mu gitego hape ariko nayo nucunga nabari iribuze nayo iri bukubonemo igitego twagize rero chance turagikorera tubona ibyo bitego bibiri mu minota 15 ya nkuko bivuze kubura Peter byankomereye cyane afite karite yo kugumana baro afite karite yo kudribla iyo rero ubuze umukinnyi nkawe biguteza ikibazo ari nacyo wenda nagize ariko nkavuga ngo ni kuriya byagomba kugenda Coach Kamarade uvuze ko ikibazo cya Peter yaje kuvamo mu gice cya mbere none bikinye batse gutsinda ibitego bibiri ko hari icyo wabigeze kuvugana n'abaganga byibura ku mikino ikurikira kuko n'umwe mu bakinnyi ugendera muganga yambwiye ko ku itariki 28 na Marine Peter atari grave azakina yambwiye ko nta kibazo gihari Coach ariko bivuze ko muri squad harimo icyo nimba utakaza umukinnyi umwe mu ikipe ukagira ibibazo bingana gutya biravugaze ko muri squad harimo icyo no kuba twakinnye kiriho kuko ibita tubiye yadutsinze kiba kidahari cyo kiri hose n'uzabona izi kipe champion irakomeye uzasanga amakipe ari 8-7-9 11 uno munsi ziranganya renye ejo hatsinda imwe aya manota pe ari mu manota mu buzima nari navuze ko ari amanota nshaka gukorera ariko nyine biranze buriya nakundi ariko kuvuga ngo harimo icyuho mfite imvune nafite abakinnyi 20 abandi bakinnyi 5 bose ni bafite imvune bavuga rero ko ni ikibazo kinkomereye ariko ni ikibazo ndibuze kumanajinga kuko abakinnyi bose baba ari capable wasinye kuba yakina bavuga rero ngo nago umwe avunitse bivuga ngo ikipe irasenyutse cyangwa ikipe igize ikibazo ni kaburamwo gatoya ariko nkavuga ngo tuzakore imbaraga cyane kuko muganga ambwiye ko azaba hari ambwiye ko umunsi w'ejo guhera kuri 25 azatangira imyitozo natwe ngo nkavuga ngo nta kibazo gihari kamarade nk'umutoza ni umuntu ukunda kugora ikipe ya APR match aturitegura gute Rayo ndayigora rayo ndi muri Kiyovu narayitsinze ndi muri Gicumbi byabaye kimwe basunitse umuzamu AS Kigali ndi muri Gicumbi nayitsinze imikino 3-4 Polisi nayikuyemo mu gikombe cy'amahoro APR twanganyije kabiri nako no kuvuga ngo nukugora APR ahubwo ikipe nkuru abakinnyi baba bari motive ubwabo umukinnyi nta n'icyo umubwira ukina ambwira ngo genda ukina umupira kuba watsindwa na APR si ikibazo ahubwo gutsindwa utakinnye nicyo kibazo tugende dukina umupira kandi birashoboka ko APR twayitsinda ikintu rero izi kipe wenda zikomeye kimfasha ni motivo abakinnyi nababa hafi kandi nabo bakabasha kunyumva kamarade ugira siroga imwe yo kuvuga ngo match irangiye nayibagiwe ibyo byavuyeho hanyuma next match ufite Marine i Rubavu niki kigiye gukorwa ikintu ngiye gukora abakinnyi mbahaye akaruhuko kejo kuko turi gukina ama match yikurikiranyije match yegeranye kandi niba mwacunze match bayikoresheje imbaraga nyinshi bahaye akaruhuko ngwejo hanyuma mbereke nibura Marine uko ikina Marine iracyari jeune turasa nkaho dukina ibintu bimwe iri jeune nayo irakubita pressing natwe tukakubita pressing nuko bereka rero kubasha gukina mu mazone bakamenya position iyo umashe guhagarara ku ikipe nk'iriya yirukanka ubasha kuyitsinda kandi nayo ukayifatira na hakirikare murakoze namwe